twatunganyije igitego kiba kuretsimwe mu byakiriye moto mu byakiriye igikona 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 idagize imiyahaga indege ikunda kwiba mukunda kwiba Aperi inanira gutsinda Pyramide ubyakire gute ndavuga kuri Aperi ndagize vuga kuri Rayon Sports yanjye mbo Aperi kubitsinze navuga ko itsinze buri Pyramide kuko buri amatsinda yabonye tuzi ko bafite miliyari nyinshi bashora twe turakenye twabuze natanu no kuvuga ngo rero nge nk'umureyo intsinzi ya Aperi mbonye hanga ini igeza hari Pyramide ntabwo ashaka kuzamuka ngo bajye ku gasengero kawo nibazaza mu Pyramide ngo bagere hejuru Aperi goma gutaha indege n'izima nk'uko byavuzwe bibuka umurongo ngabo yatanze kuri RBA wo muri bibiri ababyumve iki ni nka Boringo Sankara ngiye kuri Rayon yanjye mureka kumvangira Rayon Sport yanjye ubu ngubu twebwe turi nko mu nziba cyo kuko umuyobozi wacu nyine yagiye waba Rayon ni ukuvuga ngo ubu turasaba abakinnyi bacu kwikosatira ku mikino bafite mpamagarira ba Rayon bose mu gihugu kuba hafi ya ekipa nk'uko dusanzwe tubaho kwamaganye kandi ubuyobozi bwivanga mu bya Rayon babijyemo abasaza bacu bagaruka ya bisi parike kwa nyirayo iyo bisi ntabwo izapfa kwakwa nagira ngo uze kunyiburitse umurongo nuza yabahaye umuvugizi wacu yabwiye icyo gihugu muzakireba ni muzakigeramo rero hano turi kubona umufana wa Aperi wowe urabyakira gute abarayo ni baba bafite depression depression turutse bari kureba iby'abandi byaba byarabananiye bafite depression ikipe Pyramide bahaye kado kuyisigasira birabananiye urumva amatsinda ntabwo bayakopa abafana ba APR bose urumva baze mbabatize baze ku mu A1 muri Rayon Sport amatsinda ntabwo ari iyo umugabo agutse mu kino wo kwishyura uzabera mu Misiri ko muri kuvuga nkaho yamaze kutsindwa ni tanu kwa nunge bro reka sporo ambatsinda ntabwo ari cyamunara ntabwo ari cyamunara bango barayagura nta nuko bayakopa Aperi bayihaye kado usigaza kado birayinanira byayo byarangiye ni ibitego umunani byarangiye rero yari yubatse na gatatu izapfa gutsindwa byonyine